naririmbaga mu b'imbere. Waririmbaga mu b'imbere. Waridirije se? Oya. Nari umuririmbyi usanzwe. Mwako muri babandi bazwi b'imbere. Nibyo. Bese kuki wavuye muri korali byagenze bite? Ugahitamo kujya kwihangira izawe. Ari ukuntu nyine ubona bitameze neza. Bitameze neza muri korali. Abonye muri korali. Urabona njye nabaga muri korali nkiba home. Cyangwa wasanga ngo inzoga. Aganywa inzoga. Agatabe ntukora hose. Wapi? Ibyo se biba. Yende shaka kuzaba umustar utamwe. Yewe. Ongera wibutsa abanyarwanda urinde. Oliver G yo. Intro yawe noneho ikabihe. Intro. Kwinjira. Injira noneho mu nganzo yawe. Olfati asigobwa bugeno nkandagira hano urikira wakiburu gahera hapa ni kudunia ya matatizura garaba guta mu mambo uzakore byose ufite ubumugabo ntuzatume bakurambika nk'imbago cyangwa zisanje warabaye umuramo ushiduke mu gihugu nani jambo ndabizi yuko imbara ariho bibera gusa nzi ko mu rugo ariho bihera dore gatanya ziravuza ubuhuzu ubwenge yakuyemwe kiwe kalenge payo wasage Olfati yewe ako niko nitegura gukora mu minsi iri imbere nk'umurwayi uhora muri koma inkamuhura ukunda kanzana hibikoma natoke imbere yangu ranjye nta mitoma toke imbere yangu ranjye nta mitoma kaji wa mugarura akebo kaji wa mugarura hefunga jiwa mugarura akebo kaji wa mugarura funga iyo niyo ndirimbo mperu niyo heruka ufite indirimbo zingahe se ubundi? Indirimbo 3 muri zose nta nimwe ikozemo. Nta nimwe ikoze. Zose zirakoze. Ama audio. Ariko ikoze ama audio n'amashusho. Hamfite iyo biti igihe ifite video ako nyine ntago nyine irenze n'izatindi. Oya nta kisisi ipfa kubifite video tu. Buri erega nta ndirimbo igiba ntoya. Gihangano cy'umuntu cyari cyo cyose burya kiba gikomeye. Oya urakoma mwana nukugerageza urakoma kabisa nukugerageza abana hip hop ni sawa n'abaririmba n'izindi njyana nabo nta kibazo ariko burya hip hop aba ngiye nanjye no muri R&B nagerageza hose ibyo nje kwego impamvu ntayiririmba kuyandika ntaga imbangukira vuba nka hip hop. Hip hop ni mangu. Hip hop irambangukira cyane. Ari amagambo mugenda mushyiramo kumba numva ngiye wari menshi cyane. Kuri muri hip hop. Je keshije mbona ari menshi. Kubyandika bura ntibisaba ibintu bikomeye cyane. Okay. Turi kuri Hot TV 10 twakiriye umusani mureba hano imbere akwibwira abanyarwanda. Yes gira abadukurikiye kabisa. Oliver G yes no umusani ukiri kuzamuka kabisa. Izina ni Oliver G yego cyamamare cyahazaza kabisa. Uri umuraperi se cyangwa uririmba R&B cyane? Ndi umuraperi. Uri umuraperi. Abaraperi ni beza burya. Nkunda kurapa byadaje. Abaraperi burya ni abantu barenze. Oliver G. None si ubuhanzi warutangiye ryari? Ntago ari igihe kinini. Inspiration yo guhanga yakujemo ryari? Ngibyo byohe ni ibya kera n'abantu banzi mu buzima busanzwe. Yego. Ubundi bari banzi ikintu cyo kuririmba. Nibyo. Nigeze no kuyongoza no kuba muri korali. Nibyo. Waririmbaga muri korali se? Mbere yuko utangira ubuhanzi bwawe bwite. Nigeze kujya ndirimba muri korali nyine z'abana. Wajya kubahangira ariko indirimbo. Ntago nagize amahirwe yo kujya mbahangira. Ako nyine naririmbaga mu b'imbere. Waririmbaga mu b'imbere. Waridirije se? Oya. Nari umuririmbyi usanzwe. Mwako muri babandi bazwi b'imbere. Nibyo. Bese kuki wavuye muri korali byagenze bite? Ugahitamo kujya kwihangira izawe.
hari ukuntu nyine uba ubona bitameze neza. bitameze neza muri korali. Nabonye muri korali urabona njye nabaga muri korali nkiba home cyangwa wasanga ngo inzoga ntabwo nk'inzoga agatabi ntukora hose wapi ibyo se biba yenda shaka kuzaba umustar utanywa ibyo biboro reka da utanywa ibyo biboro ntabwo nibyo mwapfuye n'abarokore nibyo mwapfuye n'abarokore nuko nyine hari ukuntu igihe kigiye kavuga ati ntabwo nagomba kwivuka reka njye kureba hirya uburyo byifashe. Nyine hari ibintu bishyizemo ngo burya iyo ugiye kuririmba ngo hip hop ngo akenshi ngo unywa ngo inzoga ngo cyangwa se unywa ngo amatari ngo ari akazi. Akenshi na kenshi umuntu uririmba hip hop hari niyo mubonye nyine akenshi babonamwe itabi n'inzoga kuko buriya ntabwo bari byo nibyo. Ese ntabwo abenshi ariko basoma abenshi banywa abenshi bakora abenshi bakora yewe ako si twese ntabwo ari mwese ariko biragoye kubona umuraperi w'umurokore biragoye umu ADPR bana kubonye no mu rusengero umunsi niwe basenga bakirirwa bakureba. Agoye rwose bakubona umuraperi w'umu ADPR cyangwa se w'umudivi. Icyo kintu kiragoye. Usanga rwose amacaci yabo ameze nk'ayihariye. Nyine baba bafite ukunda abantu babiyumvamo. Ariko n'abantu babafata. Hari ukunda abantu babafata. Akumva ko nta muraperi uko byagenda kose agomba kuba mu itabi. Ako ntago ariko biba biri. Je buriya tunahuye no mu buzima busanzwe avuga ati ngo ni Olfaki urakana keza akana keza ngiye yewe ongera wibutsa abanyarwanda urinde Olfaki yo intro yawe noneho ikabihe intro kwinjira injira noneho mu nganzo yawe Olfaki asigobwa bugeno nkandagira hano urikira wakiburu gahera hapa ni kudunia ya matatizura garaba guta mu mambo uzakore byose ufite ubumugabo ntuzatume bakurabika nk'imbago cyangwa zisanje warabaye umurabo ushiduke mu gihugu n'ijambo ndabizi yuko imbara ariho bibera gusa nzi ko mu rugo ariho bihera dore gatanya ziravuze ubuhuzu ubwenge yakuyemwe kiwe kalenge payo wasage Olfaki yewe ako niko nitegura gukora mu minsi iri imbere. Abo karasohoka se nturagakorera n'amashusho ni audio nturayikora se? Ndi hafi. Uri hafi? Mba navuze nyine time yo kujya gukora bari mu kazi. None se ujya kwinjira mu buraperi ninde wakubereye icyitegererezo? Ni uwuhe murapa ebana wumva wakubereye icyitegereza agatuma winjira mu ntoze mu buraperi? Jewe uriya nkunda umuraperi bita Kalfani mapipo Kalfani Redman abo baraperi hejuru urabemera kabisa ariko baranakoma sinza buri muntu aba afite uburyo afana baranakoma kabisa baraperi kabisa buri muntu aba afite uburyo afana wenda hari umwumva kumva nyine atarenze ako ngiye ku ruhande rwanjye mba numva arenze byadanje nibyo ariko Kalfani burya nawe zikuririmba ngo na Riderman n'ubundi abantu benshi bababeraho icyitegererezo akenshi na kenshi iyo uri kunyumva ndirimba mba ndi kujya kugenda nka papa cyangwa ntiwabyumvise ufite ijwi nk'irye ntabwo mbise n'abantu babikubwira n'abantu babikubwira nta bantu bagiye babimbwira ko mfite ijwi nk'irya papa cyangwa ariko ubu utakaramo nkawe nyine uririmba ujya kuririmba nkawe nubwo ijwi ritari rye ariko ujya kuririmba nkawe ni byiza gusa bajya bavuga ngo wenda birya iyo ufashe wenda injyana yawe ijwi ryawe burya ngo biba ari sawa kurushaho ko wakwigana ijwi ry'undi muntu. Oya ntago ari ukwigana njyewe niko nisanze niko wisanze numvishe uramujama nyine hari ukuntu ajya yinjira neza mu buryo bwanjye hari ukuntu numva yinjira neza abaraperi bose ko numva mujya kuririmba kimwe aho dutandukaniye na papa cyangwa njye ndavanga iyo ndi kuririmba hari indirimba drille
n'amapiyano agiyemo nakora akora no amapiyano kwagoye umusa amapiyano akora indirimbo yayo ndanayifite serious bayita funga dukozemo twumva nyamwanga kuva ntiyatinze byo ndabishona size byo ndi kubona namwe ari byo mubona ngo uyu mukobwa mubonera arancunaguza nati ndahanda mukoma nari meze nk'umurwayi uhora muri koma inkamuhura ukunda kanza naho ibikoma natoke bere yangu rwanjye nta mitoma toke bere yangu rwanjye nta mitoma kaji wa mugarura akebo kaji wa mugarura hefunga funga ji wa mugarura akebo kaji wa mugarura funga iyo niyo ndirimbo iyo ndirimbo mperu niyo heruka ufite indirimbo zingahe se ubundi indirimbo 3 muri zose nta nimwe ikozemo nta nimwe ikoze zose zirakoze amaudio ariko ikoze amaudio n'amashusho hamfite iyo biti gihe ifite video ako nyine ntago nyine renso nizatsindu oya nta kisisi pfa kubifite video tu buriya rega nta ndirimbo igiba ntoya gihangano cy'umuntu cyari cyo cyose burya kiba gikomeye oya urakoma wa mwana nukugerageza urakoma kabisa nukugerageza abana hip hop ni sawa n'abaririmba n'izindi njyana nabo nta kibazo ariko burya hip hop abo ngiye nanjye no muri R&B nagerageza hose ibyo nje kwego impamvu ntayiririmba kuyandika ntaga imbangukira vuba nka hip hop hip hop ni mangu hip hop irambangukira cyane ari amagambo se ari amagambo mugenda mushyiramo kumba numva ngiye wari menshi cyane kuri muri hip hop je keshi mbona ari menshi kubyandika bura ntibisaba ibintu bikomeye cyane kubyandika biterwa no kunda ufata ikintu niba wumva nyine hip hop ngiye nimbangukira ubu nyine iyo ndi kwandika niyo iza yihuta mu mutwe use muri korali waririmbaga musara akaririmbo ukibuka k'Imana akaririmbo k'Imana ukibuka ko muri korali nagerageza no guhogoza wabibasha guhogoza ntago nahogoza waririmba muri hip hop sindirimbo y'Imana kwari ukuririmba ndahogoza nyine ugure kumva umuraperi ari muri korali arakaririmbo nyine twakundaga nko kuririmba yitwa ngo iki nagakorasi nzakagenda nase oya nakona nagakundaga nifuza ko naba igikoresho wishimira nkayoborwa n'ijambo ryawe nkayoborwa n'ijambo ryawe iteka ryose ndirimbo narayikundaga bya danje kabisa muzikuririmba bana cyenda jaga mubona ariko nka wese tipe kweri arakoma koko arakoma wasanga igihe byo bavuga ati batwigishemo kabisa nese abanyarwanda nkawe niki bakwigiraho musa njyewe nk'ikintu ibi tukora tubabikorera abanyarwanda niki bakwigiraho nk'umwana uri kukubona yavuga ati Oliver Jise mu byukuri mwigireho iki njyewe mbonye ubundi njyewe ikintu wanyigiraho numva nanjye niyumvamo umuhati yego uri munyakazi nibyo se nje nyine mba numva ibi bintu mba numva hari aba tugendana beshavuga ati farifata ibintu umuntu mbwira iryo jambo ntabwo tujya twumvikana ubundi ibintu urimo uzabigeraho cyane ntabwo tujya twumvikana abaguca intege mpita musubiza ijambo rimwe kugira ngo basa ceceke ababwira ati gutya ngiye mba ndi kubikora kugira ngo nje nishime tu none se ukora wenda tubigarutseho ukora umuziki kugira ngo wishime cyangwa ndo uteganya ko hari amafaranga ashobora kuzavamo cyangwa ikindi kintu ukavamo undi muntu nyine ngiye mba numva ngiye nkora umuziki bikaba byagukura hamwe bikagira ahandi ngiye nkora umuziki kugira ngo nzagera ahandi hantu hatari hano hatari aho ndi ubu ngubu
yego nubwo uko aravuze ngo urishinga ugira ngo nishime aho ngabo ari kugira ngo nyine areke kumbaza ibibazo byinshi yego ati barifatiye ubona ibintu uzabishobora kugira ngo mukase aho hari igihe bakubwira ati kona aya mafaranga uzayara ati amafaranga ngiye ndi kumva n'umuntu ntayashaka cyane icya mbere no kwishima ibyishimo birahenda bya danje cyakora by'ibyishimo birahenda igihe kigero ukifuza kwishima ukabibura mu gihe ufite akanya ko kwishima bikorere rimwe ugomba kubikora byo Olivaji ni sawa kabisa uzi kuririmba ngiye nanabyemeye nabyemeye urazirimba umuhanzi rwose kandi ejo ni heza rega buriya ndabyizera ibyo bintu n'abandi nose nta wundi muhanzi uzi wenda uzi kuririmba mu bandi ku buryo inaha ngaha oya wenda so haba ari inaha haba ari n'ahandi hari umupeti w'inaha ngaha nawe ejo muri twarahuje ku buryo nawe yaririmbye agukoma kabisa kumva ko aguhaye bamwita Shani Easy uriya mupeti afite indirimbo nyine nyikunda kubi nibyo ejo muri twaranahuje dupanga kuzakorana indirimbo uko ngubwo niyo ngeno za nkubwira tugiye gukora niwe tuzayikorana niwe muzayikorana ubwo izaba ari ya kane yego nawe se aririmba ki R&B cyangwa ni hip hop oya ni R&B ese murabihuza bigakunda se R&B na hip hop wenda ashobora kundirimbira refre afite ijwi ryiza bya danje afite ijwi ryiza mwese Olivaji mu gihe utarimo kuririmba mu buzima busanzwe uri gukora iki ni kwikorera akazi gasanzwe ushaka ibiceri nk'abandi bose nta kazi k'umunyagara uko akazi akari ko kose niko ibyo ngibyo uba uri kubona nkora yego akenshi na kenshi biva kwa ako kazi avuga ati ngo kuba ari umusani ni ukwirirwa wapi kuba ndi umusani ntabwo bivuze kwirirwa ngenda oya ni ugukora nkirirwa ngenda nanjye ntabwo nakora izo ndirimbo zatumye umenya yego ko urumva no kwishyura indirimbo ni amafaranga kandi ugomba kuba wayakoreye hari icyo ugomba kuyakuraho yego kandi cyiza ni byiza cyane kabisa ubusa urateganya gukora indi ndirimbo ryari nko mu cyumweru gitaha nko kuwa kangahe ubwo cyangwa biracyari muri process ngenda bipanga cyari gutegura nko kuri tariki 15 z'ukwa 9 15 uyu mwaka muzigo zawe uri kurwana naho yego nzaba ndi kurwana naho umva album se uzayizuza ryari album ya album rani igirwa n'indirimbo 11 kuzamura nzayuzuza ariko ko ziba ari nyinshi nzayuzuza ariko zayuzuza ufite imirongo nzayuzuza ufite imirongo myinshi cyane njyewe ubundi mfite time n'amafaranga na buri cyumweru najya nkora indirimbo nibyo abanyarwanda nabo barakumva nyine ubwo imirongo niyo ntabo Olivaji dore afite imirongo banyarwanda umuntu wumva rwose afite ubushake bwo kugira ngo bakorane azamwegere ntaga njya ngorana zegere Olivaji bumvikane Olivaji rwose ndabona ufite gahunda bamubyaza umusaruro cyangwa se ukanamuteza imbere akajya abona uko yikorera indirimbo abo kava ku mawodi akagera no ku mashusho sibyo Olivaji oya ntihagira umunyarwanda uza gutema aza gutema agutema izo note ukora indirimbo ukora indirimbo nawe ejo wahawe hazabe hameze fresh hano ubu uri kuyiheca no Hot TV 10
wayibwira iki abanyarwanda se? Hot TV 10 icyo nabonye irakubiye byataje irakuye wabonye ari sawa wewe kuri YouTube Hot TV 10 njye nabonye irarenze kabisa byanandenze ariko byanandenze. Urateganya kuzakora video z'izo ndirimbo ryari se? Urabiteganya ryari? Ariko na kamwe ujya ushobora no gushaka makeya muri ubwo bushobozi bwawe ugatamo kamwe akavideo kagaragara ukuntu nyine kameze neza, nubwo wenda wakoresheje irindi koranabuhanga ugakora izo video wambwiraga zitameze neza, ariko ushobora no gushaka akavideo kameze neza. Urabiteganya ryari? Ntago navuga ngo ndabiteganya ryari kubera ko ntago nzi nkavuga ati igihe n'iki ngiki nzakora. Zaba nakoze video wenda ngiye muri gukorana n'umuntu ukora ishusho rya dance. Icyo gihe ntago ndakimenya. Ntabwo urakimenya? Ninkimenya nzagitangaza.